Ariko nawe uzi kwigira agasurira. Uri kubona washyingura mbere cyane njye wakubanza mu mva. Umva rero wagashyano we, ngiye nkwiyame, udakomeza kunjomba umunwa ugasanga ibintu mbisoreje hano mu muhanda. Kareba wabigerageje isuka, reba ko nahita nkugabira ibishwi n'ibisiga bigahita bigusamura muri aka kanya, muri aya masaa sita. Urumva ra, nyuma yo gukora ibintu bibi uri gukomeza no kuzamura umunwa washyuhiranye. Umva mami, ndambiwe guserera nawe, ndi kumva nanarushye pe, ndi kumva amagambo yashizemo, ntabwo ngishaka kuvugana nawe amagambo menshi. Njye sinyishaka guterana nawe amagambo, ahubwo ibi bintu turi kubikaza kandi twabikemura mu buryo bumwe cyangwa ubundi. N'ubundi ururimi rwoshywa n'urundi, uramutse uvuze nka kwihorera byatuza. Reka ibi bintu tubishakire umuti, habayeho inzira y'ibiganiro, hatabaye inzira y'ingwano. Wabona akigize akamarayika rero kari kwivugishwa neza, yagira ngo ni amanu. Ubwo rero ngo bagire ngo nawe ngo uri amanu, uri inzoka. Oya rwose pe mami, uko nabona naraguhemukiye kose ntabwo byari ngombwa kunyita inzoka. Njye urangereranya na Sekibi? Gusa ni ibiki nakoze bihambaye ku buryo wanyita gutyo? Tuza di, tuza, geza aho ngaho. Ntukazajye wigira umuntu mwiza w'umumarayika kandi twarakumenye. Ariko umunsi umwe njyewe, nubwo uri kwishaka kwigirishwa umuntu mwiza, njyewe ntabwo bishimishije habe na gatoya. Utagira ngo ubundi mami, mbabarira umbwire niba ari n'ikosa nakoze, basi ndemera kurisabira imbabazi, ariko ureke gukomeza kunyuka inabi gutyo nk'aho ari ibintu bihambaye nakoze, ko wagira ngo nishe perezida cyangwa ikindi kintu gihambaye. Wishe umuntu birenze no kuba warishe umuntu. Manzi, ibyo bintu bikaze kuko ndi kumva byarafashe urundi rwego pe. Uko nabitekerezaga ntabwo ariko biri, ariko nkeneye gusobanukirwa nkamenya ikintu cyatuma unyita umwicanyi. Gusa mami, ndashaka nkubaza akantu kamwe muri make. Iyo unyemereye wambwira ikintu njye nawe dupfa tukagikemura. NANI? Mami, ko ndi kubona usa nkaho ubyibajijeho cyane, ngiye mbwira ikibazo tugikemurira ahangaha, tuzagira ahandi hantu tugunganira bikaba bibi. Nibishake bikomeze bibe bibi, kuko nanjye niyo ntego ushaka kugeraho, ngo bibe bibi cyane maze ubone isomo. Kuko uramutse uvuze ngo ushaka ko bikemuka nonaha, uzi ahantu byakemukira? Ari uko uryamye mu bitaro.